Dauda ndetse n'uwitwa Lamptey batari bakoze umwitozo ku munsi wo kuwa mbere, ndetse na Taddeo Lwanga. Hanyuma ubwo igategereza uwitwa Ouattara rutahizamu, niwe utegerejwe. Abandi APR irimo iravuga iti: "Rwose twishimiye kuba intwaro zacu zose zihari." Kananyomoza ariko ati: "Abantu mutubeshyera ngo Niyigena Clement ngo hari abamwifuza, ko nta baruwa twabonye." Nimwe bayihaye. Mwebwe bayihaye, ntimwayitugezaho. Yatangiye yabwira ibinyoma byose Kuri muzajya website muhimbira rwose. Ngo abo bakinnyi b'abanyamahanga muvuga ngo barashakishwa, izajya banyomoza. Kuri website ubu ngubu baje bahagurutse ca. Bahagurutse bavuze ati: "Ibisambo tugenda Bagiye kujya tubicakiza." bakozi baba muri Ninde wino wakojeje bandike. umuti mu ikaramu? Niba ari Tony. Philibert. Philibert. Ni Philibert. Eh. Urubuga rwabo rwa APRFC.com, hariya ni dot rwa, ibintu nk'ibyo. Bavuze bati: "No, no, no, no," turanyomoza. Turamagana. Niyigena Clement ni umukinnyi. Umukinnyi wuzuye, dufitiye amasezerano. N'izo invitation muvuga ntazo dufite. Urumva? Ati: "Iyo kipe niba koko yaramushimye, izaze tunyure." Nizane Kandi tuganire. APR iba yiteguye korohereza abakinnyi Iki kubwira kugira ngo bagire aho bajya bitewe n'inyungu zabo. Ariko twebwe twarabisese. Ifungurira amarembo abakinnyi bayo bifuzwa n'andi makipe, cyane ko biba biri mu iterambere ry'umukinnyi muri Ikintu rusange. cyatugize Bati hano, rero utwo tunyoma twarasesenguye. twanyu, utwo duhuhahuha, utwo tunyoma mutujyane hirya iwanyu. Uyu mukono ni uwa Ko Haridi. niko APR ivuga. Ni uwaridi. Uwa Haridi. Urumva ukuntu bakojeje muri wino Ati: bakandi. "Murashaka kugumura abakinnyi, teza ibibazo." Muteza ibibazo. Ikipe ko Ikipe itatunyuzeho yanyuze muri he? Ibisambo nimwe mushaka kumugurisha. Iyo ni APR. Akigakura Aha. mu nzira rero. APR Football Club twari twavuze ko abakinnyi babiri batatu batagaragaraga mu myitozo. Uwitwa Taddeo Lwanga, bakanyangira ngo Ivurina dushyire amafoto nayamuhaye kugira ngo atwereke ko bagarutse mu myitozo. Taddeo Lwanga yari yagize ibyago muri famille, asaba uruhushya, yari amaze iminsi iwabo, yaragiye gutabara. Ngo yagize ibyago bya nyirasenge nyine, niwe yagiye gutabara. Okay, pole sana. Lamptey yari amaze igihe yarasabye uruhushya, vakansi igeze ajya iwabo. Abenshi baravuga ngo Dawuda arahari, abandi ngo iki. Twababwiye ko indege iva muri Nigeria ya RwandAir kenshi iza kuwa kangahe? Ku wa mbere no kuwa gatatu. Bahise bafata iyihuse. Bahise, kubera ko bari bategereje gahunda y'imyitozo, bahise bafata iyihutse, bahita bagaruka kugira ngo baze mu kazi ka APR Football Club. Nguwo Lamptey, baramubona imbere kuri écran. Urumva? Dawuda nawe, kubera ko arabizi ko yacunganwaga n'akameza kavuga ati: "Imyitozo yatangiye," nawe yahise afata indege agarukana mugenzi we. Ibisigaye ni ukuganira n'ubuyobozi uburyo agenda nta ruhwica wenda ibyo ni, ariko ubwo yatangiye imyitozo buriya bafite uburyo baza kubiringaniza. Uwitwa nyine Taddeo Lwanga yamuvuze. Ubu rero utegerejwe, ba manager we ku munsi w'ejo barabakiriye babiri. Jibril Sheikh Ouattara. Jibril Sheikh Ouattara barabakiriye, Umunyaturukiya n'Umunya Burkina Faso uba mu gihugu cy'Ubufaransa, bakaba barasesekaye i Kigali, baje mu biganiro bwa nyuma na APR Football Club nyine byo gusinya kontara. Utudétails tugize kontara, mu buryo umukinnyi yashatse kugenda, amatike y'indege azajya yemererwa n'ibiki byose. Ni ukuvuga ngo Darko Novic afite kwitegura phase retour nta kibazo na Nta kimwe gusa. kibazo. Nta mvune zirimo, abasajya Bose hari umunsi wabo wa kabiri bakora. Uretse Mbaoma na Rene niyo bakiva mu mvune, abandi bose ni bazima. Mbawo mutanakibarwa cyane. Harabarwa kuko ari mu ikipe, ntukajya ubareba ibintu byo biri aho se. Saba- Rutahizamu watsinze ibitego Kanya byinshi zakabona ba Mamadou Sy bahari. Rutahizamu N'iki watsinze cya ibitego Ouattara byinshi. cyaje. Bizagora. Na Bizagora Arsene. na Arsene. Arsene. Mbaoma afite akazi, keretse niba koko ay'umugisha yarayoze neza cyane. Hanyuma abandi bose rero ni tayari, ubwo umutoza nta Akeneye rwitwazo kontara yo afite kabisa, ikipe kongererwa, imeze na neza Mbaoma cyane. arashaka kontara nshyashya. Ato. Uramwirukanye. Iyo Urumva? aba yarayikoreye muri phase aller, icyo atakoreye muri phase. Phase aller umutoza yarahuzagurikaga kandi nawe yagize imvune. Ubu ahubwo nibwo agiye guhuzagurika bikomeye. Mbaoma. Babaye benshi. Oya, ndavuga umutoza. Ariko se ntiharimo, ariko wa mugani, niba yari asanzwe aprefera ba Muzungu na ba Arsene. Ariko Arsene Barafinda. yakinye, Mbawoma yaravunitse, byihorere kuri attaque. Ubwo ni ukuvuga ko afite nko kuri attaque azaba afite Yepfo choix batatu nyine Dayirema. babataka nyine babemewe. Urumva azaba afite choix eshatu. Kuri Eshatu, attaque. Enye. Oya, Enye. ni Watara, Oya, ubwo ni Arsene. enye. ni Mamadusi, ni Mbawoma na Arsene. Arsene arajya Ni bane. arajya kwa Ajya ba yeye umutoza Ubwo yavuze ati iki ni icyataka gikomeye. Ku mpande naho akagiraho Nawe reka akagiraho Barafinda, ku wa kabiri turagusubiza akagira Denis Omedi, ku wa kabiri turagusubiza urundi muri ruhande akagira Muzungu, akagira uwitwa Kiwanuka Nampaye nka na Baka aracyahari, urumva? Na Baka. Chideberi. Na Chidebere utaragiye. Naka Chidebere. Ubwo mu mpande ni batatu batatu. Chidebere nawe. Urumva, akagira witwa Rami hagati, ariko nta kibazo. Hagati ho ni hahandi hasanzwe Ariko nyine. afite Benshi. ubwo afite gatandatu: Tadeo Ruwanga, Ushobora akagira Dauda, akagira Pichu Rami. na Frodowari. Nampaye nka. Imbere Ubona wenda gato imbere akaba Ramti, Ruboneka, Ramazani. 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 Nampaye nka rero, nyamara mwa bantu n'ubundi azacanganyukirwa. Ahubwo banoza batize Ariko Faustin, Bakategayo ubwo nta nubaho. Burya ikipe iguha abakinnyi benshi nayo ibigushyira mu kaga. Robert nyine, burya we Robert yaravuze ati: "Njyewe mba numva nishakira bake bake baringaniye mudatuma ncanganyukirwa rimwe na rimwe nkaba Ahora abisubiramo ngo nasanze hano amakipe atatu, ati kubona imwe birangora. Hari igihe umutoza avuga ati iyo baguhaye abakinnyi benshi, hari igihe wisanga wacukuje abakurambere. Tugucokoza abakurambere ni iki mvuga? Wabivangavanze nyine, abakinnyi bagiye bavangavanga bitewe no gucana. Kandi abantu bakujija nyuma y'ibyemezo wafashe. None Ukagira ati abanyamahanga ni benshi, ukaba wicaje Lamine Ba, Lamine Ba. cyangwa se hagati ukicaza Tadeo Ruwanga, bati nyamara ati wari ukeneye umukaseri w'imbaraga kina zone. Mbega ubwo Noneho urabararega nuzi umubare ko yagarutse. Wa wundi ukina zone waba umukinishije Bituma mumushyira mu Wa wundi ukina zone waba umukinishije, watsindwa batita udahangaha iri kuhakina bati. Demo ugira abakinnyi benshi, demo na dayirema, nicyo gihirahiro cyo Ukijyamo. kubapanga. Burya ufite uvuga uti Kandi ubwo ubu uti mfite babiri babiri kuri buri mwanya. Akanagira nyine igitutu azaba afite cyo kuvuga ngo abakinnyi bashya, burya abafana baba bakeneye n'abayobozi baba bakeneye, none se- baba bakeneye kubabona mu kibuga. Ntabwo azavuga ngo Kiwanuka, ngo nande, ngo urimo urakiramo umuzungu, ariko azagendera kuri performance. Ubwo rero cyane ko na nyuma nyine nibajije umusaruro wari Rega wuzirukanwa. none niho dutsindira umutora bati ngewe kuki ko ari ngewe ugenzura imyitozo byo mubwira. Kuko nk'ubu ushaka kuvuga ngo ntazashyiramo, ngo ategetswe ngo ntazashyiramo umuzungu imbere ya Kiwanuka, akakubwira ati wenda uyu mukinnyi nabonye igihe ntamwemera. Kiwanuka wenda yaraje arinywera cyangwa yikorera ibi n'ibindi. Kugira ngo atoto. Kiwanuka we ni umusilamu. Niwe ufite kuzajisha. Hakimu we ni umusilamu, ibyo kwinywera ntiyabijyamo. Twagiye rero ubwo APR ni uko, ubwo ibindi ni mu mukino izabikina na AS Kigali, n'ibindi tuzagenda tubabwira igihe Jibril Watara azaba yahasesekaye, nawe agashyira umukono ku masezerano, tukamubona mu kibuga. Mu myitozo uwitwa Tadeo Ruwanga, bakanyangira ngo Ivurina dushyire amafoto nayamuhaye kugira ngo atwereke ko bagarutse mu myitozo. Tadeo Ruwanga yari yagize ibyago muri famille, asaba uruhushya, yari amaze iminsi iwabo, yaragiye gutabara. Ngo yagize ibyago bya nyirasenge nyine, niwe yagiye gutabara. Okay, polisa. Lamptey yari amaze igihe yarasabye uruhushya, vacances igeze ajya iwabo. Abenshi baravuga ngo Dawuda arahari, abandi ngo iki. Twababwiye ko indege iva muri Nigeria ya RwandAir kenshi iza kuwa kangahe? Ku wa mbere no ku wa gatatu. Bahise bafata iyihuse. Bahise, kubera ko bari bategereje gahunda y'imyitozo, bahise bafata iyihutse, bahita bagaruka kugira ngo baze mu kazi ka APR Football Club. Nguwo Lamptey, baramubona imbere kuri écran, urumva? Dawuda nawe kubera ko arabizi ko yacunganwaga n'akameza kavuga ati imyitozo yatangiye, nawe yahise afata indege agarukana mugenzi we. Ibisigaye ni ukuganira n'ubuyobozi uburyo agenda nta ruhwica wenda ibyo ni, ariko ubwo yatangiye imyitozo buriya bafite uburyo baza kubiringaniza. Uwitwa nyine Tadeo Ruwanga yamuvuze. Ubu rero utegerejwe, ba manager we ku munsi w'ejo barabakiriye babiri. Jibril Sheikh Watara. Jibril Sheikh Watara barabakiriye, Umunyaturukiya n'Umunya Burkina Faso uba mu gihugu cy'Ubufaransa. Bakaba barasesekaye i Kigali, baje mu biganiro bwa nyuma na APR Football Club nyine byo gusinya kontara. Utudetaye tugize kontara, mu buryo umukinnyi yashatse kugenda, amatike y'indege azajya yemererwa n'ibiki byose. Ni ukuvuga ngo Darko Novic afite kwitegura phase retour nta kibazo na nta kimwe gusa. kibazo. Nta mvune zirimo, abasajya Bose hari umunsi wabo wa kabiri bakora. Uretse Mbaoma na Rene niyo bakiva mu mvune, abandi bose ni bazima. Mbawo mutanakibarwa cyane. Harabarwa kuko ari mu ikipe, ntukajya ubara ibintu byo biri aho se. Rutahizamu watsinze ibitego kanya byinshi zakabona ba Mamadou bahari Rutahizamu n'iki watsinze cya ibitego Ouattara byinshi. cyaje. Bizagora. Na Bizagora na Arsene. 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 Mbaoma afite akazi, keretse niba koko ay'umugisha yarayoze neza cyane. Hanyuma abandi bose rero ni tayari, ubwo umutoza nta Akeneye rwitwazo kontara yo afite kabisa, ikipe kongererwa, imeze na neza Mbaoma cyane. arashaka kontara nshyashya. Ato. Uramwirukanye. Iyo Urumva? aba yarayikoreye muri phase aller, icyo atakoreye muri phase. Phase aller umutoza yarahuzagurikaga kandi nawe yagize imvune. Ubu ahubwo nibwo agiye guhuzagurika bikomeye. Mbaoma. Babaye benshi. Oya, ndavuga umutoza. Ariko se ntiharimo, ariko wa mugani niba yari asanzwe aprefera ba Muzungu na ba Arsene. aba Ariko Arsene Barafinda. Yakinye Mbaoma yaravunitse, byihorere kuri attaque. Ubwo ni ukuvuga ko afite nko kuri attaque azaba afite Yepfo choix. Batatu nyine. Dayirema. Babataka nyine babemewe. Urumva azaba afite choix eshatu. Kuri Eshatu, attaque. Enye. Oya, Enye. ni Ouattara, Oya, ubwo ni Arsene. enye. ni Mamadou Sy, Arsene. ni Mbaoma na Arsene. Arsene arajya Ni bane. arajya kwa Ajya ba yeye umutoza Ubwo yavuze ati iki ni icyataka ubwo gikomeye. ku mpande naho akagiraho Nawe reka akagiraho Barafinda, ku wa kabiri turagusubiza akagira Denis Omedi, ku wa kabiri turagusubiza urundi muri ruhande press. akagira Muzungu, akagira uwitwa Kiwanuka Nampaye nka na Baka aracyahari, urumva? Na Baka. Kideberi. Na Chidebere utaragiye. Naka Chidebere. Ubwo mu mpande ni batatu batatu. Chidebere nawe, Urumva? no. Akagira witwa Rami hagati, ariko nta kibazo. Hagati ho ni hahandi hasanzwe Ariko nyine. afite Benshi. ubwo afite gatandatu: Tadeo Ruwanga, Ushobora kuzajya- akagira Dauda, akagira Pichu Rami. na Frodoir. Amaye. Imbere Ubona wenda gato Lamine. Akaba Lamptey, Ruboneka, Ramazani. Ramazani. Ramazani.